Mbahaye ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi. Uyu munsi tugiye kwiga ikintu cyiza kandi gifitanye isano n'ubuzima tubamo bwa buri munsi. Tugiye kwiga ibintu bitanu by'umumaro ugomba gutakarizamo amafaranga yawe nta ngingimira. Ibintu bitanu ugomba gutakarizamo amafaranga yawe cyangwa se ugomba gutakazaho amafaranga yawe nta kwicuza na guto ugize, nta ngingimira na nkeya ugize. Bivuze ko amafaranga yawe natwarwa n'ibi bintu bitanu. Nushaka kujya wikomanga mu gatuza uvuga uti wow, ndimo ndabaho byuzuye niba ariko nabyita. Kuva kera abantu bahoze bagowe n'inzira nyayo ubutunzi bwabo bugomba gukoresherezwamo. Ugakoresha ubutunzi bwawe mu nzira zituma uticuza impamvu ibyo bintu byagutwariye amafaranga. Aho imyigire yadukiye nayo yatumye kino kibazo gikomeza kuba ingorabahizi niba ariko nabyita. Mu mashuri twiga gukorera amafaranga ariko ntabwo twiga gukoresha amafaranga. Umuhanga rero mu gukoresha amafaranga niwo uhirwa n'ubuzima akenshi ku bintu bifitanye isano nayo. Mu ishuri ry'isi uburyo ukoreshamo amafaranga winjiza biri mu bintu bishobora gutuma utindahara cyangwa se ugasusuruka. Kubaho nabi ntabwo ari ukubura amafaranga gusa. Hari n'abayafite ariko babayeho nabi kubwo kuyakoresha mu bintu bituma bicuza. Ikindi wamenya burya si ikibazo cy'amafaranga ukorera. Ayo waba ukorera yose watera imbere. Ahubwo ikibazo kiri mu buryo uyakoreshamo. Uyakoresha ute? Ubundi abahanga mu bijyanye no gukoresha amafaranga banavuga ko gukorera amafaranga bivuna ariko kuyarinda bikavuna kurushaho. Umuhanga mu gutunga amafaranga nuyarinda cyane kurusha nuyakorera niba ariko nabyita. Ni ukuvuga ayo ubonye wayarinze ute? Turimo turajyana. Kubera rero kugorwa no gukoresha amafaranga hari nabo byagiye bigora cyane birangira batuka amafaranga. Bamwe bakayita ko ari umuzi w'ibi byose, abandi bakayita umwanda wa sekibi n'ibindi bitandukanye, ariko byose bishingiye mu buryo bayakoreshamo. Mbwira ibintu utakaza amafaranga yawe nkubwire uzaburiwe mu myaka 5 iri imbere. Muri make bigutwarira amafaranga byishemo gutindahara kwawe cyangwa se gutera imbere kwawe. Impamvu abantu bita amafaranga amazina mabi cyangwa se bakayitirira sekibi nuko ku ruhande rumwe ku muntu utazi gukoresha amafaranga ye neza ukarushaho kuyabona nikarushaho guhangayika. Nibyo bavuga ko igihano cya mbere cy'umuntu utazi gukoresha amafaranga ni ukuyamuha menshi cyane ubwayo aramwirangiriza. Niba ubona umuntu ubona 100,000 agasara, niba ushaka kumurangiza mu buryo bworoshye uzamuhe 10,000,000 azasarira rimwe na rizima. Noneho umuntu utazi gukoresha amafaranga neza igihano cya mbere wamuha ni ukuyamuha ubwayo aramwirangiriza. Bimeze nka kwa kundi ufata umwana muto ukamuha inkota ashobora kurangira ayisogose. Hari ibintu bisobanuye byose kuri twe bitagurwa amafaranga. Ibyo ngibyo turabizi. Ni kimenyimenyi wa mugani ushobora kugura ibiribwa byiza ariko ntabwo wagura kuryoherwa. Ukaba ufite ibiribwa byiza ariko udashobora kuryoherwa. Wagura igitanda cyiza ariko ntabwo wagura ibitotsi. Wagura ahantu hatuje ariko ntabwo wagura amahoro. Ukaba mu nzu ituje rwose ahantu heza ariko amahoro yo mu mutima yarabuze neza. Uri kumva icyo kintu? Wagura abantu bagususurutsa ariko ntabwo wagura ibyishimo. Bakajya birirwa bakubyinira bakuririmbira ariko ibyishimo muri wowe ari hafi ya ntabyo. Ntabwo wagura umunezero. Wagura imiti ariko ntiwagura ubuzima. Wagura umuyaga ariko ntiwagura umwuka uhumeka. Ibintu by'ingenzi cyane kuri mwene muntu ntabwo bigurwa amafaranga koko. Umwuka uhumeka wagura iki? Amahoro yo mu mutima wayagura iki? Ubuzima se bwo wabugura iki? Urukundo nyarwo warugura iki? Ushobora kugura umuntu mubana pe. Hari umuntu ushobora kubona kubera ko ufite akantu umukobwa akaza gukurikiye ako kantu ariko mu by'ukuri ntabwo ufite umutima we. Icyo ufite ni umubiri we ariko ntabwo ufite umutima we. Ushobora gutsindira akaboko k'umuntu runaka ugatsindira umubiri we ukamukurura ukoresheje amafaranga ariko umutima we wibereye ahandi. Ari mu rugo rwawe yego murabana muraryamana murabyarana ariko umutima we ntabwo hari. Yaje kubera amafaranga. Ukaba ubana n'umugabo cyangwa umugore wawe ariko mu by'ukuri umutima we urukundo rwe rwibereye ahandi. Wakuruye umubiri we ukoresheje amafaranga ariko umutima we ntabwo wawuzana kubera ko urukundo rwa nyarwo ntabwo rugurwa amafaranga.
nubwo rero hari ibyo amafaranga atagura koko kandi bisobanuye byose mu buzima bwacu, ariko ibyo agura nabyo iyo ubibuze urahangayika ukabura umunezero. Niyo mpamvu rero hari umuhanga wabyitegereje aravuga ati sinavuga ko amafaranga agura ibyishimo. Nibyo pe, hari ibintu bisobanuye byose amafaranga atagura, ariko kutayagira nabyo nakwizeza ko byo bizakubuza umunezero, bizakubuza ibyishimo. Kutayagira bizakubabaza. Sinakwizeza ko kuyagira bizaguha ibyishimo, ariko kutayagira bizakubuza kwishima. Ni umuhanga wabyitegereje abivuga muri ubwo buryo, ashaka guca impaka ku bintu bijyanye n'amafaranga n'ibyishimo. Kubw'iyo mpamvu rero uyu munsi naguteguriye ibintu 5 ushobora gutakarizamo amafaranga yawe, cyangwa se ushobora gushyiramo amafaranga yawe ntiwicuze, ukabishyiramo amafaranga nta ngingimira nye ufite, ku buryo niba ibyo bintu ari byo bigutwariye amafaranga, menya ko agendeye ukuri. Amafaranga azakubera inzozi nziza aho kukubera inzozi mbi nuyashyira muri ibyo bintu 5. Niba ushaka ko amafaranga kubera inzozi nziza, agushimisha, akubera igikoresho nyacyo koko, gerageza uyatakaze muri ibi bintu 5 ngiye kuvuga. Ni nk'uburyo 5 busobanutse ushobora gutakarizamo amafaranga yawe, ku buryo utazigera wicuza impamvu ibyo bintu byagutwariye amafaranga. Amafaranga yawe azakunezeza ubuziraherezo. Tugiye guhera ku buryo bwa mbere rero. Uburyo bwa mbere ni ugutakaza amafaranga yawe mu bintu byinjiza andi, mu bintu bigaragara nk'inzira y'ifunguka ry'andi mahirwe yo kwinjiza andi. Urugero, takaza amafaranga uhura n'abantu bagufasha mu bintu ushaka gukabyamo inzozi. Takaza amafaranga kugira ngo uhure n'abantu bagufasha gukabya inzozi, ayo mafaranga agendeye ukuri. Takaza amafaranga ukora ingendo shuri z'ibintu wifuza gutsindamo. Takaza amafaranga ugura igitabo kirimo ubumenyi bw'ibyo wifuza gutsindamo. Takaza amafaranga yo guhugura ku bintu bishya byagufasha gukabya inzozi zawe kurushaho. Takaza amafaranga ku bantu bagufasha kukugira inama z'ubuzima bw'ibyo ushaka gutsindamo. Takaza amafaranga ku masomo afungura andi mahirwe yo kwinjiza amafaranga kurushaho. Yenda bavuga ngo nta bumenyi bupfa ubusa, isaha n'isaha bushobora kuzakugoboka. Takaza amafaranga mu kwizigama. Bakubwira ko ifaranga rizigamwe riruta kure ifaranga ryinjijwe, cyangwa se ifaranga rikorewe. Irikorewe rirutwa n'irizigamwe. Ni ukuvuga kuzigama ni ikintu gikomeye. Kwizigamira ni ubundi buryo bw'ikintu cy'umumaro cyo gushyiramo amafaranga yawe. Kwizigama ntibivuze kuyashyira kuri konti. Ushobora no kuyazigama mu buryo bwunguka, ukayashyira mu bintu bituma byarandi, gushora mu mitungo itimukanwa. Burya imitungo itimukanwa yunguka uko urushinge rw'isaha rw'ikaraga. Iyo hatajemo rwangendanye, iyo hatajemo birantega, akenshi niko biba bimeze. Niyo mpamvu nkunda kubabwira ngo gura ubutaka, kubera ko aricyo kintu abantu batazongera gukora. Uzaha umugabo ubutaka, natabubyaza umusaruro bazabumushyinguramo. Ubu ni ubundi buryo bwo kwizigama. Takaza amafaranga yawe mu buryo bwo kukurindira umutekano, niba ariko navuga. Nigeze kubabwira amafaranga y'urupfu. Amafaranga y'urupfu niyo afatwa nk'amafaranga yo kukurindira umutekano. Amafaranga y'urupfu ni amafaranga uba ufite ukayakoraho gusa ari uko uri gusoma ku rupfu. Ni ukuvuga impamvu zifitanye isano n'urupfu. Hahandi uri hagati yo gupfa no gukira nibwo uyakoraho. Mu gihe utari hagati yo gupfa no gukira, ayo mafaranga bari aho ngaho, muri make utangira kuguza ari uko ari yonyine usigaranye. Ibyo bintu murabyibuka? Ni amafaranga y'umutekano. Muri make ushobora gutakaza amafaranga yawe mu buryo bwo kuyazigama kugira ngo akurindire umutekano. Hari amafaranga ugomba kuba ufite rero udakoraho. Ayo uyita umutekano w'urupfu. Amafaranga y'urupfu rero abantu benshi bamaze kuyasobanukirwa. Nigeze kubyigishaho, ni ibintu bitangaje ariko birakora cyane. Uyakoraho gusa mu gihe cy'ibyago bikomeye. Iyo ariyo yonyine usigaranye nibwo utangira kuguza. Iyo ariyo yonyine usigaranye nibwo utangira kwitabaza inshuti n'abavandimwe babwira uti nashiriwe, merewe nabi. Ayo mafaranga abona amafaranga y'urupfu uyakoraho iyo uri hagati y'urupfu n'ubuzima. Hagati y'urupfu n'ubuzima, cya kintu kigiye kukurangiza bya nyabyo, nibwo ukora kuri ayo mafaranga. Ni amafaranga angana n'igiteranyo cyayo winjiza mu gihe cy'amezi 6. Turimo turajyana. Amafaranga y'urupfu ni ukuvuga fata amafaranga winjiza buri kwezi uyakobe 6. Ayo mafaranga agenda uyahambe.
genda uyatabe kubera ko ayo mafaranga niyo mafaranga y'urupfu. Numva niba winjiza wenda reka tuvuge 100,000, ubwo urakuba 6 ni 600,000. 600,000 genda ubitabe, uzabikoraho ari uko uri gusoma urupfu. Niba ariko navuga hagati y'urupfu n'ubuzima nibwo uzakora kuri ayo mafaranga. Nubwo waba winjiza 10,000 ku kwezi, fata 10,000 kube 6, ubwo ni inoti ya 60, genda uyishyire hariya, uvuga uti aya ni ay'urupfu. Niyo bazifashisha bagushyingura wapfuye, niyo bazifashisha wenda mu bindi bintu runaka, ni amafaranga y'urupfu. Nuvuga mu gihe ari yonyine usigaranye, nibwo utangira gutaka, nibwo utangira guhamagara abantu ati mumfashe. Ayo waba winjiza yose yakube 6. Waba winjiza 1,000,000, fata 1,000,000 uyikube 6, ubwo ni 6,000,000. Izo nizo z'urupfu kuri wowe, buri wese n'urwego rwe. Niba winjiza 10,000,000, ubwo 1,60,000 nizo 1,000,000 z'urupfu. Niba winjiza 1,100,000, ubwo 1,600,000 nizo z'urupfu. Ayo mafaranga agomba kuba ari hariya. Nuvuga ni igiteranyo cyayo winjiza mu gihe cy'amezi 6 ugomba gushyira hariya. Agomba kuba ari hariya mu gihe nta yandi mafaranga ufite niyo ubusigaranye. Uyakora hari uko ugejeje igihe cyo gusoma urupfu. Mu gihe utarasoma urupfu uraguza, nibwo utangira gutabaza abantu, nibwo utangira guhamagara inshuti n'abavandimwe. Takaza amafaranga mu bintu bituma byarandi, cyangwa se uyatakaze mu bintu bituma atagabanuka, ahubwo yiyongera. Niba ariko navuga ahandi hantu ukwiriye gutakariza amafaranga akabyara andi ni nko kuyagira igishoro. Ushobora gushinga business runaka, ushora mu bintu byunguka. Roho y'amafaranga iri mu kuyarekurana ubwenge mu nzira zituma byara andi. Ushora mu bantu ukunda, ubongerera ubumenyi butuma binjiza kurushaho. Ushobora gushora mu bana bawe, ushora mu mufasha wawe, umwongerera ubumenyi butuma nawe yinjiza, kubera ko niyinjiza nawe bizakorohera, bizagufasha. Uba uri kumufasha nawe wifasha. Shora mu masaziro, ni urugero. Shora mu bintu bishobora kuzaguherekeza kugeza no mu masaziro. Ibyo bintu rero bishobora kuba n'imishinga runaka. Ushobora gutangiza business runaka izaguherekeza kugeza no mu masaziro. Tangira wige kwikorera, nabwo n'ubundi buryo bwo gushora amafaranga yawe mu buryo bubyarandi. Bakubwira ko 70% by'abakire bari ku isi nabikorera. 70%. 10% by'abakire bo mu isi ni abashoramari. 7% by'abakire bari mu isi ni ababikomora ku irage. Nuvuga ni umurage w'abakurambere bawo, ni ibintu bya kiryango, ni ababikomora ku muryango. 3% by'abakire bari mu isi ni abantu ba mu gisata cy'imyidagaduro, ni abakinnyi b'amafilime, ni abakinnyi b'umupira, ni abahanzi, abacuranzi, abaririmbyi, abashushanyi. Abo ngabo nabo babarizwa muri icyo gisata. Muri make ababarizwa mu gisata cy'imyidagaduro ni abakire ku kigereranyo cya 3%. Hanyuma 0% by'abakire batuye isi ni abakozi. Tangira utekereza uburyo wakwizigama ku buryo uzageza mu masaziro nawe utagikorera amafaranga, ahubwo amafaranga asigaye agukorera. Ngubwo rero uburyo bwa mbere bwo gutakazamo amafaranga. Uburyo bwa kabiri bwo gutakazamo amafaranga bikakurinda kwicuza ni ukuyatakaza urengera igihe. Ariko icyo kintu ni ukuyatakaza urengera igihe, cyangwa se ni ukuyatakaza wongera igihe cyawe. Twese tuba dufite amasaha 24 mu munsi, ariko hari abantu bafite amasaha menshi. Hari abantu baguze amasaha y'abandi bantu. Urugero, hari nk'umuntu ufite company ikoreramo abakozi 1,000. Ni ukuvuga yaguze amasaha 8 ya buri mukozi. Ni urugero mbahaye. Bivuze ko umuntu hejuru y'amasaha 28 bafite, hari andi masaha y'abandi bantu yaguze. Turimo turajyana ahangaha ubushimangiye isomo ryo gutuma amafaranga gukorera aho kuyakorera. Muri make ni ukugura igihe cy'abandi ukacyongera ku cyawe. Gura amasaha y'abandi. Kugura amasaha y'abandi ni uko akazi wakabaye ukora kakagutwarira umwanya. Ugura amasaha y'undi muntu runaka akakagukorera. Icyo gihe uba ufite igihe kinini cyo kwitaho ubwawe ku giti cyawe, ukabona umwanya wo kwita no ku bindi bintu bikureba kandi bigufasha mu buzima bwawe. Muri make gura amasaha y'abandi. Iyo uguze amasaha y'abandi uba utakaje amafaranga yawe mu bintu bigabanya umuhangayiko wawe. Ikintu kiguhangayikisha cyane gikubita ifaranga mu buryo bwunguka, ushake ukigukorera. Niba umwanya wawe utwarwa n'akazi runaka kandi umusaruro w'ako kazi ukaba ubyara inyungu wenda ingana na 1,000,000, kuki iyo 1,000,000 utayigabanyamo kabiri ukunguka 500,000, andi nk'ayo agahemba uzagukorera ka kazi kawe kose wowe wigaramiye. Icyo nicyo bita kugura igihe cy'abandi. Muri make uri mu nyungu kubera ko ufite 1/2 cy'umusaruro wajyaga n'ubundi ubona kandi noneho utari gukora.
ahubwo ayo masaha wakaba uri gukora uri kuyabyaza ibindi wenda bishobora no gukuba inshuro nyinshi wa musaruro wabonaga mu gihe wabaga uri mu kazi. Turimo turajyana. Ubwo nabwo n'ubundi buryo bwa kabiri ushobora gutakazamo amafaranga yawe ku buryo bizakurinda kwicuza. Uburyo bwa gatatu bwiza bwo gutakazamo amafaranga yawe ni ukuyishoraho mu bijyanye n'ubuzima buzira umuze. Takaza amafaranga kugira ngo ubone amahirwe yo kuganira n'umuntu ugufasha kugumana ubuzima buzira umuze. N'urugero, takaza amafaranga ugura ibikoresho bigufasha gukora siporo. Takaza amafaranga ugura ibikoresho bipima uko ubuzima bwawe buhagaze wibereye mu rugo iwawe. Bizatuma uhora ucanye ku maso ku bijyanye n'ubuzima buzira umuze. Taka amafaranga ku biribwa by'umumaro, ibiribwa bituma ugumana ubuzima buzira umuze. Ibibazo byinshi by'amagara bishobora kurindwa no gufata ifunguro riboneye, niba ariko nabyita. Hemba umubiri wawe, ni ugufasha kugera ku byo wagerageza kuremaremya byose. Aho kubona amafaranga ujye kwihemba inzoga, aho kwihemba inzoga yakoreshe ugura ibintu by'umumaro. Nta kintu cy'umumaro wunguka iyo wihembiye inzoga. Burya inzoga zangiza amagara zihere ku mitekerereze, zangiza inyama zo mu nda. Nicyo kintu kigora cyane umwijima mu kukigogora, kubera icyo umubiri waguha wowe ukawusimbuza kuwushyiramo uburozi. Kubera ko inzoga ntabwo ari ikintu cyo gutakariza amafaranga, ahubwo kuyatakaza ku nzoga ni ukwiroga wowe ubwawe. Ayo ngaho utakaza ku nzoga wakayashyize mu bindi, yashyire muri gym, genda wishyure gym. Takaza amafaranga wenda ku buriri bwiza, bikurinde ibibazo by'umugongo. N'urugero, 1/3 cy'ubuzima bwawe ukimara uryamye. Takaza amafaranga mu bwishingizi bw'ubuzima n'ibindi bigufasha gusigasira ubuzima buzira umuze. Twabonye ko ubuzima buzira umuze ni byose. Muri make, amafaranga utakaje ku bintu bijyanye n'ubuzima buzira umuze ntabwo aba apfuye ubusa. Abantu dutakaza ubuzima dushaka amafaranga, bikarangira twongeye gutakaza amafaranga dushaka kugarura ubuzima bitagishobotse. Shaka amafaranga ariko wibuke no gusigasira ubwo buzima buyaguha. Ubuzima buzira umuze niyo mpano ikomeye waha abo ukunda n'ibyo ukunda. Nabwiye ko abantu benshi bagira ku gasongero k'ubukire, ubukire bwabo butakibasha kubanezeza kubera ko bananiwe kwita ku kintu cyitwa ubuzima buzira umuze. Iyo ufite ubuzima buzira umuze, buri kimwe cyose kikugaragiye kirakuryohera. Ariko iyo udafite ubuzima buzira umuze, buri kimwe cyose kikugaragiye kijya mu mujyi w'uko ubuzima bwawe buhagaze. Bakubwira ko umuntu aba afite ibibazo nk'ibya nyina w'abizuru, kugeza igihe asigaranye ikibazo kimwe gusa. Icyo kibazo kigahita kiburizamo ibyo bibazo byose bimeze nk'ibya nyina w'abizuru, ibibazo ibihumbi. Icyo kibazo ni ikihe? Ni ikibazo cy'ubuzima buzira umuze. Ni ukuvuga umuntu aba afite ibibazo ibihumbi kugeza ubwo asigaranye ikibazo cy'ubuzima buzira umuze, noneho agasigarana ikibazo kimwe gusa. Umuntu urwaye nta kindi kibazo aba afite uretse ikibazo cy'uburwayi. Umuntu aba afite ibibazo byinshi cyane. Nk'urwo rugero nabahaga rwa nyina w'abizuru, hari n'umuntu yigeze kumbaza ngo nzavuge impamvu nkunda kuvuga kuri urwo rugero. Nyina w'abizuru inkuru ye bayivuga kwinshi, ariko hari inkuru ivuga uburyo habagaho umugabo n'umugore. Uwo mugabo n'umugore babyaye abana benshi cyane bagera kuri 12. Umutoya muri abo bana bose yari umwana w'umuhungu witwa Bizuru. Ariko noneho mu muryango ukaba wari ukikijwe n'abarozi benshi cyane. Umuryango wari hagati y'abarozi gusa, nuko nk'uko inkuru ivuga, ku buryo abarozi bahereye iruhande baroga uwo muryango. Bahera kuri papa w'abana, baramuroga arapfa. Bahera ku mwana w'imfura, baramuroga arapfa. Urumva, bararoze bararoga abana bose kuva ku mwana w'imfura kugeza ku mwana wa 11. Baroga abana bose bapfa. Hasigara gusa Bizuru na nyina. Ariko nyina wa Bizuru aravuga ati, ibi ngibi ntabwo nabivamo, nanjye ngiye kwihorera. Ni gute bantwarira umugabo bakantwarira abana bose ngasigarana umwana umwe, nanjye nkabaho ngaho ndebera gusa. Reka nanjye ntangire mbaroge. Agira gutya ajya gushaka uburozi. Agiye gushaka uburozi, abaganika ku kazuba kugira ngo abo bukorakora buze kubamo ubukana, niyo ariko nabyita. Noneho ubwo arimo kubukorakora, yinyabije mu nzu, agiye gutunganya ibindi bintu byo mu nzu, abwira Bizuru, abwira umwana we Bizuru ati, genda ubu nkorakorera kuri buriya burozi, ndaje nanjye mwanure, ndi kubona bubura akazuba gakeya kugira ngo we bwakoze neza.
bizuru agiye kubukorakora hanze arigaseho nawe arapfa. Ubwo imvura ibirakubye ikubye, nyina wa bizuru asohotse agiye kwanura uburozi, nayo inkuba iramukubita nawe ahita apfa. Kuva ubwo rero abantu bose bafite ibibazo byinshi bakajya bavuga bati rero nta muntu wari wagira ibibazo nk'ibya nyina wa bizuru. Niyo mpamvu iyo ufite ibibazo nk'ibya nyina wa bizuru, ibyo bibazo byose biburizwamo iyo haje ikibazo cyitwa ubuzima buzira umuze. Ni ukuvuga ubuzima buzira umuze iyo bwageramiwe, niba ariko nabyita, iyo bwageramiwe ibindi byose uribagirwa, ibindi byose uribagirwa. Umuntu aba afite ibibazo ibihumbi kugeza igihe agira ikibazo cy'amagara, nibwo asigarana ikibazo kimwe gusa, uburwayi. Uhamagara umuntu akajya ahora gutura ibibazo nk'ibya nyina wa bizuru, ariko iyo yarwaye nta kibazo yongera kubwira, ahita akubwira ati ndarwaye. Iyo urwaye nibwo umenya ko nta kintu na kimwe ku isi kiruta kuba ufite ubuzima buzira umuze. Amafaranga yose ufite uyakesha ubuzima buzira umuze. Gerageza rero ubwiteho, ubusigasire. Shora amafaranga yawe mu gusigasira ubuzima buzira umuze, ntabwo uzicuza na gato. Ikintu cya kane ugomba gutakaza amafaranga yawe uticuza ni ukuyatakaza wishimana n'abantu n'ibintu ukunda. Takaza amafaranga ku bintu bigushimisha. Igihe wamaze wishimisha nticyapfuye ubusa na gato. Kwishima ni ikintu cy'ingenzi cyane muri buno buzima, ariko wishima mu bwenge. Shyiramo n'ubwenge. Ishime, ariko umenye yuko n'ejo ushobora kuzakenera kwishima. Igihe wamaze wishimisha nticyapfuye ubusa. Amafaranga washyize mu kwinezeza ntiyapfuye ubusa, ariko bikaba akarusho iyo ushyize mu bwenge. Kubera ko hari igihe uyashyira mu kwishimisha ugakabya bikarangira wicuza. Takaza amafaranga ku bintu ukunda ariko bitagushyira mu kaga. Urugero, tembera, sura ibyiza nyaburanga, kina, ririmba, curanga, ibintu ukunda byose mbese ariko bitagushyira mu kaga. Bonera umwanya ibintu ukunda, nibinaba ngombwa ko hari icyo wigomwa ukigomwa. Takaza amafaranga wizihiza amatariki adasanzwe abagize umuryango wawe. Takaza amafaranga usohokana n'umuryango wawe mwishimisha. Tembera mu bindi bihugu, kandi burya gutembera ni uburyo bwo kuruhuka, ariko n'uburyo bwo kwiga. Uzabaza abantu benshi, iyo ugiye ugatembera mu bindi bihugu hari uburyo ukura mu bijyanye n'ubumenyi no kumenya isi muri rusange. Ntabwo ugaruka ukimeze nk'uko wagiye umeze. Sura ibihugu bitandukanye, shora amafaranga yawe mu bintu by'imbonekarimwe, shora mu bunararibonye, itabira ibirori by'imbonekarimwe. Ibintu nk'ibyo ngibyo bidahora mu buzima bwawe bwa buri munsi ni ibintu biba bikeneye gushorwamo amafaranga yawe cyangwa se gushyirwamo amafaranga yawe. Shora rero amafaranga yawe mu bintu ukunda, yashore mu kubonera umwanya abantu n'ibintu ukunda. Ryoshya buri kanya kose, bizarangira uryoheje ubuzima bwawe bwose. Uburyo bwiza bwo kuryoshya ubuzima ni ukwibuka kuba iruhande rw'abantu n'ibintu ukunda, kandi ukabikora muri buri kanya. Kubera ko abantu n'ibintu ukunda nabyo ni byose kuri wowe. Narabwiye ngo buri kimwe cyose uharanira, buri kimwe cyose ukora, buri kimwe cyose ugerageza kuremaremye, ubu uri kuberaho abantu n'ibintu ukunda. Kubibonera umwanya rero bigufasha kuryoshya buri kanya. Igihe wamaze wishimisha nticyapfuye ubusa. Ubwo n'ubundi buryo bwo gushora amafaranga cyangwa se bwo gutakaza amafaranga yawe, ariko ugashora mu bintu bikunezeza bitagushyira mu kaga, mu bintu ukunda ariko bitagushyira mu kaga. Icyo ngicyo nacyo mukizirikane. Hanyuma icya gatanu ugomba gutakaza amafaranga yawe uticuza na gato, yatakaze mu bikorwa byo gufasha. Ubundi buryo bwo gutuma amafaranga kunezeza ni ugukoresha amafaranga yawe ufasha abandi bantu. Abantu batekereza ko gukoresha amafaranga neza ari ukuyikoreshaho bo ubwabo. Ibi nabyo nibyo nanabivuze haruguru, ariko n'ubushakashatsi bugaragaza ko gufasha abandi ukoresheje amafaranga yawe ari ikintu gishobora kukunezeza ubuziraherezo. Muribuka wa mugani w'Abashinwa uvuga ngo niba ushaka kwishima isaha imwe, fata akaruhuko ka saa sita. Take a nap. A nap ni nko kuryamaho iminota 15, saa sita kwihengeka. Nuvuga niba ushaka kwishima isaha yose, ihengeka iminota 15. Nyuma y'iminota 15 uramara isaha wishimye. Bishobora gutuma unezerwa rwose isaha yose. Niba ushaka kwishima umunsi wose, jya kuroba. Gukina n'amafi n'amazi, iyo ubikoze bwa mbere bishobora kukunezeza umunsi wose. Ariko iyo bihindutse igikorwa cya buri munsi, bitangira kuba umuruho.
Niba ushaka kwishima rero umunsi wose jya kuroba, ariko nibikomeza kuba akamenyero bishobora kuzaba umuruho. Nubigira akazi bishobora kuzaba umuruho, ariko nubikora uri kwishimisha, uri kwinezeza, nta kintu kiryoha nkabyo. Ushobora kumara umunsi wose wishimye kubera kujya kuroba. Hanyuma niba ushaka kwishima ukwezi kose, shaka umugore. Niba ushaka kwishima ukwezi kose, shaka umugore. Ukwezi kwa bucyo kurangiye bihita bihinduka ibisanzwe. Nuvuga umugore anezeza ukwezi kumwe gusa. Iyo ushaka guhora wishima buri kwezi ubwo byajya bigusaba banze gushaka umugore buri kwezi. Ujye ushaka umugore mushya buri kwezi. Icyo gihe wazishima amezi yose. Ariko niba ushaka kwishima ukwezi kose kuzuye, shaka umugore. Nyuma y'ukwezi bizahinduka ibisanzwe. Nyuma y'ukwezi bizahinduka ibisanzwe. Niba ushaka kwishima umwaka wose, shaka amafaranga. Iyo ugwije amafaranga, buri kintu cyose wifuza mu buzima ushobora kuba umaze kugitunga mu mwaka umwe. Ibyo wifuje kurya byose mu mwaka umwe uba umaze kubizenguruka. Aho wifuje kujya hose mu mwaka umwe umaze kuhazenguruka. Nyuma y'umwaka bigatangira kuba ibintu bisanzwe, ntibibe bikikunezeza. Ntabwo biba bikikunezeza rwose. Ubu utangiye kongera kubisubiramo, ubuzima buhinduka ubusanzwe. Hanyuma bakakubwira ngo niba ushaka kwishima ubuziraherezo, fasha abantu. Byandi bavuga ngo tuberaho abandi. Uzabireba, amazi ntabwo ajya nko ku mazi yayo, ibiti ntibijya birya ku mbuto zabyo. Nanababwiye ko n'izuba ritajya ryota imirasire yaryo. Icyo ni ikimenyetso kigaragaza ko natwe tuberaho abandi. Niba ushaka umunezero uhoraho, ujye uzirikana ikintu cyo gufasha. Nubwo kaba ari akantu gato, tuzamurwa no kuzamura abandi, dushimishwa no gushimisha abandi. Uko ushimisha benshi niko nawe wishima kurushaho. Ibyishimo ni ikintu kikuba iyo gisangiwe. Dufashwa no gufasha abandi. Ibyishimo biri ku byo bisangiwe. Ikintu rero umuntu akenera kurusha ibindi mu buzima no gukenerwa. Koresha amafaranga yawe rero ukenerwa kurushaho. Iyo ukenewe cyane na benshi, nta byishimo birenze ibyo. N'ibyo duharanira byose mu isi tuba tugamije kugera ku rwego dukenerwa n'abantu benshi mu buzima. Iyo ukenewe cyane niyo ntsinzi yawe mu buzima. Uzabirebe, umuhanzi ukenewe cyane niwe ubugezweho. Umukinnyi ukenewe cyane niwe ubugezweho. Umuhinzi ukenewe cyane niwe ubugezweho. Nuko uko bimeze. Ukenerwa rero kubera ko hari ikintu umariye abandi, kubera ko uri ingirakamaro. Uri n'ingirakamaro kurusha uko wibera ingirakamaro. Muri make ukenerwa kubera ko uri ingirakamaro ku bandi no kurusha uko wibera ingirakamaro, niba ariko navuga. Kubera ko ubuzima tuberaho abandi. Ngibyo rero ibintu 5 ugomba gutakaza amafaranga yawe uticuza na gato, udafite ingingimira na gato. Ibi rwose nibigutwarira amafaranga yawe, ntukagire ikibazo urimo urabaho byuzuye. Amafaranga yawe uri kuyakoresha mu bintu by'umumaro, mu bintu bya nyabyo. Nizere ko iri somo ryabanejeje. Kora subscribe, ushobora gukora share, ushobora no gutanga igitekerezo.